Ahubwo muzehe, njye mbaye musanzire byaba ari bibi. Papa, wakwinjiye. Byaba ari bibi. Abanyabyaha gusa. Ahubwo umuhungu wanjye Kingura. umenya aryoshye ye. Kingura. Yava kunwe kihetura ubundi akihetura Oya. ubundi. Kingura ndore. Yesu we, ndapfuye! Noneho ndazibandwa nziganishe koko niba abakobwa nateye inda. Hariho kariya kananutse nako wanjye, umuhungu anteye inda, tugaterwa amacuma acanye amahanga yateye. Uru nabwo ruri aho narwo wanyanze, babwira impamvu ayinteye, tugaterwa amabuye kagendagira. Nk'undi muntu watewe inda yambara impenure. Abakobwa banjye bemera ababateye inda bombi uko ari batatu. Nuko mwasheshemo umusasa biramigara byose bibagiye bigiye kuramukana nk'imisoro igiye kubonera umupfakazi, birashorera. Kuko nibyanga rero, nibyanga iki gipangu kirafungwa. Ayiwe! Ujya kuburana ubusa. Ayiwe! Zana iryoshye nawe kubona. Yamyangwa. Butamuherika. Uyu nguyu. Muvure ku mwana, umwana aterera. Ese n'uyu? N'uyu nguyu. Umwana aterera. Uyu mwana ujya ku ishuri ntubatere inda. Papa, nawe ra n'uyu. Yeee!